Shakarandi vuba vuba saa kumi ni mukanya utarayazana inzu yawe yiteza cyamunara. Mushinja cyane araza se? Nguri yaraje. Umushinja cyane dukunda. Akunde nyo kwa kubyara. Ubwo kubisira ushye ubumoso. Itege n'iburyo kubiteho. Ku rugero Petero atanze ni rwiza. Petero wa murobyiwe. Yesu nagenda ndakwica. Cyawe imaze iki kubaho urakaye? Niko, iyi myambaro nyandagasusa na gusenga ubutekereza. Cyangwa ikanza hano ari akabyino. Zamurya izamase cyangwa umuntu agusore mu nzu ya data yanagwa. Uko mundemereye kuzana gusenga. Usenga iki? Aka ni akabiri waje. Cyo kinini kimanza. What? Zamura neza. Ako sungungu nyaxo uri mu biki koko mu buzima bwanjye bwose tambaza imana umva sasore n'urwenya ziraza ari brag sawa shariro we president w'urukiko ngiye n'umukira wanjye cyaturakemera avuka tubabarire n'ukuri Mugizimana nuko nabyutse neza. Umusa. Bite kado. Ibyiza nyakuba. Nese swadufashe ku kigo cyitwa Princess. Ushinjwa gusambanya umwana muto? Yego. Fasha bwanje ngo umugure porte manje muzamu mugemurira. Oh shit! Oh shit! Ushaje cyakikibwa gusa. Usore wayo giyiwa. Hey! Oya bana umvase. Brigade nari. None kwizera kwanyu kwaba kuri he mugiye mu mitima yanyu harimo intonganya. Nta zirimo mwigisha. Zirimo. Harimo n'umutima mubi n'amahane. Ni Satani bura mu bigishwa. Petero, Satani ari he? Have yinga na kuvuna hagahindukizo kajya kwingisha kwa Yakobo. Yuda have. Sikari kunungi na kimwe cy'ubungu. Kari gukora ye uzuko akize karakize zara nguhindukiza umutwe nawe Yesu araugarura Yuda ukagerageza umwana w'Imana Shakumbo ufite igihumbi Akuzimini mbesire hano kuri telefone iri kumbwira. Ihe mbesire se. Ni mbesire twigaye primaire sha. Ari kumbwira ngo yabaye muke. Wese uretse ubu bwo bona utabawe. Umva se washaka kukuntu buri recording. Ariko sha. Muri muzihe game? Nazo. Kwagira ngo muri minja. Uruhinja rufite ibyanwa bigara gutya warubonye. Rwazakura rukavamo hitirire. Cyangwa se ni nyoko wabimaye. Hano ntabwo dukunda umuntu utukana. Cyangwa ngavuge nabi urumva wambesire yego wambesire ariko homi uri muzima nese wese ubivuze nyetse katari gitutsi nyi rami boy karame boss mumwihorere ako boss mfite impano ya telefone iki iri ni kabisa sawa banze uyi format nta kibazo reka mbanze nkure mu simukadi hari harimo na simukadi yimi hano yo simukadi none se zana hano ahubwo uri mu bantu baryoshye muri ino minsi wa mugabo yohanya kuryo yewe nta kuryo wambonye cyore byagenze guteze suzi ka kazi nakubwiraga nabonye kimwe gishize baranyiruka eh kana mugabe muhondi bawo nibaza gukuntu wabonye akazi ko mu biro bikancanga bikananzenze nari bisekera ufite ayisekesha okay sorry ariko nta kuntu umuntu kuzi yakwibaza ukuntu wakora wicaye mu biro ahubwo se puisa waritse ngo gusaba ga service ngo musamariya mugenzi wanjye akahe ga service ubwora
wancumbikira ijoro rimwe. Hari ribise? Ejo nkazabyuka ngenda. Hano mfite icyumba kirimo ubusa wakiraramo ejo ukazabyuka kujya gushaka ahandi. Santi kabisa. Ibyo bintu mubibangukane, mubibangukane. Ni muri iki cyumba. Ndarora muri iki cyumba. Eh mubangukane. Fresh kabisa. Fresh. Muri cyo cyumba. Umva se? Yego. Ko ntigeze mbona uburoso na korogate. Mwabishyize. Menya twabuteye muri yanzu wabagamo. Nagusizari? Nisi murabona nzabahanuka. Uba? E nako murabona kubanyemereje ijoro rimwe. Ndarara ntiboroshe. Ako nari ubwo nzabwo ndagura ubundi. Kanze mbarebe ibicuye. Bro ko mbona bidasa nkaho ujye kurara hano ijoro rimwe. Oya nusi siryo wanyemereye. Ndarara hano ijoro ryo inijo nzabyuka mitagenda. Ha oya nari. Ori umuvandimwe. Yego mwari. Ese wanze niye ka kaboro k'inkweto kanjye ko nsigaye nkuri Nyamirambo. Ye? Nako bireke. Fusa ngiye rero turi kumwe. Eh uragiye se? Nari bigendaho ujye ugaruka unsure nari bano ni mu rugo. Sawa ngiye kuryama. Uryama? Hehe. Mu cyumba cyanjye. Mu cyumba cyawe? Nyaxo, uzanga wambwenga iki? Ngo ncumbikire. Ncumbikire ijoro rimwe. Nese waje gutura? Si ugutura muvandi. None se reba ubugeno byuki. Nabyutse saa 10 n'igice. Hafi saa 10 n'imwe. Kwitunganya, gutunganya imyenda yanjye, kwimura ibintu byanjye no kugira mu nzu. Byafata hafi mu saa 3. Ubwo se muvane. Nakimuka muri iryo joro koko, muri icyo gicu. Njye numvaga rero, ntazagenda ejo mu gitondo cya kare nzindutse. Eh. Sibyo se muvane, ni serivisi nagusabaga nyine tu. Naribi. Niba bitakubangamiye. Bitambangamiye se. Sa ubwo naha mu gitondo. Harya nyakisura uragenda sangahe? Nka saa 6 z'amanywa. Saa 10 n'imwe za mu gitondo. Ndaba nkubyukije. Naribi. Umuvandi suri kumbona saa 10 n'imwe zageze. Yego ariko ubona ko akiri nijoro se. Ninjoro iki mva kuba inzira iri uce muri buze kubibona. Basi muvandi reka hake sibyo. Ok saa 10 n'imwe na 15 ube wagiye. Ngo se wongeye. Ok saa 4 mbyuke nsanga wagiye. Nari bo musamariya. Ariko nizere ko bitakubangamiye. Kabangamirwa n'imirimo n'imbaraga si cyaremye. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haji. Vipi hey. Wa? Ewa. Eh, siko niko sana wallahi. Eh, shikambo. Atafaka haluka. Wa haluka. Haya. Bimeze bite? Ewa na minsi twaraburanye. Eh wallahi cyakora. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Wa alaykum salam. Assalamu alaykum. Subhana wa ta'ala. Idi mbalaka. Ina ifazim. Alhamdulillah. Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi. Allah akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah. Inna lillahi. Inshallah. La ilahi wa inna ilahi wa ilahi. Subhana wa ta'ala. Njoo na ulitoa zana siku. Eh mbiye. Wallahi siku mingi wallahi. Hapana. Mbiye. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Allah niwe murimi. Allah akbar. Subhana wa ta'ala wa inna ilahi. Alhamdulillah. Inshallah. Al-Hashim. Al-Hashim aidu mubalak. What? Ujiye se ujiye. Alhamdulillah. Aidu mubalak. Ajiye uri. La ilahi. Ule msanii wa Tanzania unamjua Diamond? Wallahi niko namjua kwa sasa. Alipiga ngoma pale na wale waimbi ni sauti ya nani? Ukishoko yele mfite bidi ukamwereza kumwe. Niki se? Rebe. Bomb kla. Isinya mitanya. Hey! Kumana, Kufatwa. Sawa nyine. It was at this moment he knew. He fucked up. Wimubesha Yuda ndakuzi. Ntabwo ro mwigisha bavuze. Buri ibintu tangiye ni biki? Nese burankura mugiye ngo ni hari nagasika nge wungirije mwigisha? None ibintu byifunze bya bikenewe. Nese kagiye kumvuga mu mazina yo kavuga ko ndi kubeshya gusa nikagiye kumvuga mu mazina. Uturatekereza. Nk'umu mwigisha bimenye ni yarakara. Ni yarakara. Azarakara igihe kingana iki iminsi nigiye kurangira. Iki? Hey! Kontwara uru yijyanye rero. Yijyana yese. Sari imifuka yawe ngusaka eshandere niyo nakontwara utwaye. Kontwara yose bitwere mu mifuka y'ipantaro. Uteka mitwe mu mifuka y'umugenzi kajya mu WS.
Kuramo shandi kura nawe wamujura. Je nawe ndumujura ko ndumukire. Umukirageze mu cyokezo ashaka iki? Ubusane mu cyokezo. Yo wageze kuri kono ari saba buri kimugira mu cyokezo. Nje ariko nuko nanje kureba nkunyakire. Wese wisabira ikaze. Yo waje atwa tukubona turaze tukakwakira. Ese ko nabonye mwari mwatinze. Giriko niki kari gutinda se? Wenda niki gerageze Imana yashaka kunyuzamo. Sinyano yereka ningwa tutanze. Kuri utu dufranga mutuvuta tuzane naribi. Kani ngwa turatanga mugubu yapfuye neza neza ararangiye ngiye ibintu byose byahangaze imbyumba ubu uyu ni umurambo kabisa uyu ni umurambo muga banzu ngatirize ino it was at this moment he knew ipapuro birara munsi y'igikapu so reka twumve urwandere rwunganira prince mu mategeko murakoze president w'urukiko Ibyaha umukiriya wanjye ashinjwa sibyo cyane ko umukobwa ari rwo rwa mbere bari bahuye. Ofasha. Ubusimbwa kiva mu gese rikaza kurongora ikigari zaba zisaga ziziranye. Yego ariko izo nimbwa uyu ni umuntu. Uyu muntu susambanye umwana watanye nimbwa. Nga ninyo. Kadi wowe kadi yazo. Umushinja cyaha witonde. Wakomeza. Nakomezaga mvuga ko nta kintu na kimwe twashingiraho dushinja ko prince yasambanyije uwo mukobwa nubwo baranye mu cyumba kimwe. Murakoze. Umushinja cyaha wakomeza kuvuga ingingo yawe uvuze ko nta kintu kimwe twashingira tuvuga ko prince yasambanyije umukobwa reka ubwo tuvuge ko agakinyizo twasanze munsi y'idirishya ry'icyumba barayemo kari kakoreshejwe n'inyoni ibyo nabyo navuze oya ubwo inyoni zigiraga mu giti karantu kakagwaho bwana president uyu muntu ni umushinja cyaha cyangwa ni umuhanuzi kanuke mu ruzi umushinja cyaha wakomeza ingingo yawe Injingo yanje nuko nubwenda kabakana ariko uyu prince yarakariye murakoze uhunganira prince hari cyo warenzaho nacyo umushinja cyaha hari cyo urenzaho narenza iki nyuma yo kubona umuntu yica umugore wa president w'igihugu yazaza warafata député wazaza utarana kura koko karara umuhaga oya rwose ababyeyi mura nanu mubitekerezeho iyi nyamaswa igeze kubana bana yabaga nta kinya Bwana president nakomeza kunukira umukira ngiye nize taekwondo nje nahaga biryani si sare ya karate Ushinjwa niyengera imbere yisobanure. Murakoze bwana president. Nge nshinjwa byose simbyemere. Urabuzwa niki? Ngo nago? Nyaxo. Ushinjwa nakomeze. Cyane ko nkuko umukobwa yabivuze muri iryo joro twararyamye gusa nta kindi cyabaye. Akosha. Warana n'umukobwa ijoro ryose niba ari nkubona mu maso nayagira ikibo. Nta cyabaye nyine. Okay, prince nibyo? Nibyo bwana president. Kabansaba ko rero mwandekura. Bakurekura nyuma yo kwangiza umwana wakurekura wangize n'undi rero. Nyaxo. Yindi jambo rimwe data musohora. Nesho mukarita surakara icyo nagumana kumuntu akeneye kwitaye. Ah, nabwo nemera icya. Nako nemera icya, nako nemera icya. Nako nemera icya. Nyaxo, ushinjwa kwishyura witwa Prince. Icyahura cyemera? Ntacyo nemera.